Ah, salame G. Salama. Sis, meze ute se bro? Fresh man. Yes. Ewana, iminsi myinshi mwana. Bana byataye. Nizere ko ibintu ari fresh, amafaranga ahari. Ewana. Atera gihombo cyane. Ibintu ni neza. Umva, nanjye ubusanze mpagaze hamwe umutima umeze gutya, mvuga ati: "Se umuhungu wanjye byagenze gute?" Wowe ntugire ubwoba. Ifunguro rirahari. Humura, ibintu ni wane. Nizere ko nta kibazo, amafaranga umudeli wayazanye. kabisa. Yes, noneho reka nkwereke, reka noneho tugende tujye ahantu dufate akantu, urumva, noneho umbwire situation uko yagize gute, uko yagenze. Bite sha? Amakuru yawe? Urashaka kujya heza? Eh? Wari ushaka kwinjira aho ngaho, uragiye? Urambuza nkande kwinjira hano, ubundi uranze? Nuko nakuzi nyine, nzi impamvu ndi kukubuza kwinjiramo aho ngaho. Nyine urambuza kwinjira nkande. Niwe ubundi wowe wavuye he? Niwe mukozi mushyashya bazanye aha ngaha? Nk'umwana mu rugo. Umwana mu rugo? Eh. Umwana mu rugo wawe wakicucuwe ko abana hano dutunze we nakuzi. Niba utanzi, Eh? simbura kukubwira, arahari. Ngo iki? Arahari. Uransubiza inyuma nkande sha. Urajya he? We, usubiza inyuma Ahubwo nkande. wowe uje kwiba, Eh? uje kwiba, nanahamagara nawe. Ngo iki? Ngaho bahamagaye. Nabahamagara, urajya he? Urajya he aho Uranzi? ngaho uje gukora? Uranzi wowe? Ntabwo nkuzi, Eh? kuko ndi kubuza kujya mu Petit keba nayo menya Wapi? ubwenge. Wapi, ntabwo. Ubundi wigeze wumva umuntu bita Zebideyo cyangwa uranyitiranya we kumanya uranyitiranya, eh? Zebideyo ubwo ni umujura, urumva ko iryo zina Wiki? ritabaho. Ubundi iki kintu ni icyahe wa? Wapi, ntabwo. Ariko ubundi abaturanyi bano bagiye ubundi. Ntabwo Petit nakwemera. utankoresha icyaha wowe. Wapi, uretse mama se. Nica umuntu wa kintu. Uretse mama se. We. Ntabwo nkuzi, ntabwo Ubundi nkuzi. ubundi uranzi neza Ntabwo cyangwa uranyitiranya? wakwinjira Eh? mu nzu nakuzi. Wigize umusore. Oya, ntabwo. Umusore murangije none. Ariko ubundi iki cyana ni icyahe? Ubundi uruwahisha. Uwa hano njyewe. Ubundi uruwahe? Aba hano ntabwo wowe nkuzi. Urumva? Aba hano we ntabwo nkuzi. Nase. Ubundi uruwahe kabisa. We, bite byawe? Ushaka kwicira umwana? Uyu mwana ni uwa. Uraje nkubita amase. Musoni wowe. Umuntu urangira akambuza kwinjira mu nzu, ambuza kwinjira mu Uvemo. muhanda. Ese undi wari waragiye he? Naragiye he? Yari naragiye gupagasa wowe kabanyite witonde. Kwareba. Nje ndi mushya, ntabwo nyiri wa wundi. Zinjiye nkuzi. Ntabwo nyiri Zebideyo uzi. Ndi mushyashya narabivuze. Witonde. Nta soni, ngira imbere y'umuryango guhagarara aha ngo mbwire n'ahantu. Umbwire imbere y'umuryango hejuru. Cyaragiye Hejuru y'iki gita urugo kintu naza aho kijya cyavuye. kukubungera kuzerera, none kiraza gishaka kunyicira umwana. Njyewe Nta mbungere, n'isoni. mbungere. Umurebe wirebe. Naragiye ku kazi, Umurebe wirebe. we nta Nta makuru ufite. n'isoni. Reka Kazi mbanze se nguhe kazi ki? kado nkuzaniye maze ureke gukora. Wavuye hano udakora n'igihugutunze. Nongera gute? Uvuye kazi ki, kazi ki Ewe, kameze nimwenye gute? mari niba utanabizi Nta ahubwo n'isoni. bimenye. Ubu se uko wansize Banza urabona ufate aricyo kado, reka nahindutse. kwigira gutyo. Sha. Noneho wanjye wanyumva noneho. Kuva twashakana, umva. Reka nza gukubita Mwana wa n'ibirungo. Utuza. Reka nza gukubita n'ibirungo noneho. Ibyo byaransimbuye. Ah, oya, ntabwo igusimbura. Ubu gifite ntabwo gifite ibigambo byinshi. Umva sasa bide. Gabanya ibigambo byinshi wawe. Kuva twashaka. Namenyaniye na nyokura, ubundi araje asobanure neza. Kuva twashakana. Akira guturungo chérie. Umva igihe mara. Noneho, eba, ubu ngubu. Yewe yewe yewe. Ariko mama, icyo wankura mu ishuri ngiye kukibona. Cyana, ugabanya ibigambo byinshi wa cyana. Ngiye kukibona. Mbega agacupa! Ikirango cya fata n'iki gikapu. Cyana. Koze, we niba ari ibyo ngibyo. Ubundi Nanayikomeraho niba ari ibyo ngibyo. nta soni. Ariko ubundi iki cyana undutisha ubundi ni icyahe? We.